nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ndanezerewe kuko Imana iduhaye umunsi wo kubaho n'imbaraga zayo, si imbaraga zacu. Kandi namwe bakunzi bacu, Imana ishimwe yuko Imana ikomeje kubarinda no kubagirira neza kubw'imbabazi zayo. Imana yacu nishimwe. Muririmbyi araririmba rero ati nasema asante. Haleluya! Kubera yuko umuntu arakwiriye gushima Imana, umuntu arakwiriye kunezererwa Imana. Imana ishimwe. Umuntu arakwiriye kwiyumvamo ko imbaraga ziwe atari zo zimugejeje akagomba kugera cyangwa zitumye ari ahumeka, ahubwo imbaraga z'Imana nizo zituma umuntu agihumeka. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya! Rero twese rero nashimwe. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yesaya, ibice byaho 55 n'umurongo waho wa 6. Reka dusome mu izina ryera rya Yesu. Aravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi, ukiranirwa nareke ingeso ze, ukiranirwa nareke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukire Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si ibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Rero ni ukuvuga ngo umukozi w'Imana Yesaya, Imana irangije iramubwira ngo nimushake Uwiteka bishoka kwabonwa, kandi nimumwambaze akiri bugufi. Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo rero nshuti z'Imana, mukundwa wa Yesu, nimureke gukiranirwa mu izina rya Kristo Yesu. Nimureke ibyaha, nimureke kugomera Imana, nimureke kwitotombera Imana, nimureke gukora ibyaha, kuko igihe ni igihe cyo gushaka Uwiteka bigishoka kwabonwa, kuko iminsi yo kugaruka kwiwe iratwegereje. Yesu nashimwe. Umuntu gukiranirwa nareka ingeso ze mbi, shaka ingeso nziza zishaka Imana, ushaka Imana n'umutima wawe, ukorera Imana n'umutima wawe, ugandukira Imana mu byo ukora, mu byo utekereza, mu byo uvuga. Imana itugirire neza. Irinde gukiranirwa mu maso y'Imana, irinde kubabaza Imana, kuko Imana ni urukundo, Imana ni inyembabazi, yiteguye kukubabarira. Nta cyaha na kimwe Imana itabasha kubabarira. Yesu adufashe kandi Yesu atugirire neza. Ni ukuvuga rero ngo muri ibyo bintu byose ijambo ry'Imana riragukebuye, uri mu byaha, ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nta cyaha na kimwe Imana itababarira, kandi Kristo ari hafi gutwara itorero rye. Yesu adufashe rero kandi Yesu atugirire neza. Ndashaka kukubwira ngo garukira aho ngaho, va mu byaha, va mu businzi, va mu busambanyi, va mu bwicanyi, va mu bugambanyi, va mu gukora ibiteye isoni mu maso y'Imana, va mu gukora ibiteye isoni mu nzu y'Imana. Reka kugomera Imana, kuko Imana yaragukunze, itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo ubeho, kugira ngo agucungure. Yemera kumena amaraso yiwe kugira
kugira ngo agucungure, ariko kandi n'Imana yaguhaye igihe cyo kugira ngo witunganye, ariko ukomeje kugomera Imana. Ijambo ry'Imana rirakubwira ngo wowe uri gukiranirwa, va mu byaha ushake gukiranuka, Imana nayo yiteguye kukubabarira. Yesu adufashe kandi Yesu atugirire neza. Reka rero aya masaha dusenga Imana. Waba wari uri mu gukiranirwa, waba wari uri mu kugomera Imana, wababaje Imana bikabije, ariko Yesu yiteguye kukubabarira, kuko aracyafite imbabazi kandi aracyafite kugira neza mu maso hawe. Yesu adufashe rero kandi Yesu atugirire neza. Kristo ni umujyanama. Reka dusenga Imana. Ndagushimiye Mana nziza kubw'ijambo ryawe uduhaye, riradukebura ngo nitugushake bigishoboka kubonwa mu izina rya Yesu, kuko hari igihe imbabazi tuzazishaka tukazibura. Dusabye imbabazi ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu. Ubeze ubatunganye, ubabarire, bakure mu byaha bari barimo, bakure Mana mu bugome bari barimo, bakure mu burozi barimo gukora mu izina rya Yesu. Bakure mu guterekera, bakure mu gukuramo inda, bakure mu kwambara ubusa, bakure Mana nziza tinganye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Reka imbabazi zawe zibabonekeho Data. Amina. Imbabazi zawe reka Mana zibagereho. Urakoze Mwami w'abami, turagushimye kubabariye kandi turagushimiye Mana n'abakomeje gukiranuka, ukomeze kubaha imbaraga zo gukomera mu bihe bibi nk'ibi ngibi Mana, mu izina rya Yesu.